cyose ukomeje kubana natwe waraturinze mu bihe bitambutse tugejeje umunsi aya magingo turi bazima duhumeka umwuka w'abazima mu kuboko kwawe si uko twabibayemo intwari si uko twakoze bitangaje si ubwenge bwacu si imbaraga zacu ni ubuntu bwawe kandi kubw'umugambi dufiteho data turagushimiye rero zatuma Imana n'uyu mwanya wongeye kuduha bemerera ngo tuze imbere yawe tuze twumve Uwiteka Imana icyo uvugana natwe icyo uvugana n'ubwoko bwawe binyuze mu ijambo turasenze Uwiteka Imana abami buri wese urwumvira ijambo Mwami Imana bikora umurimo kuri we n'uzaryumva mu gihe zatuma Imana izakore ibikomeye nanjye datuma Imana ndakwemereye uyu mwanya ukoreshe uko ushaka ugire igikoresho cyawe ndasenze datuma Imana ngo ibimvuga bihora bibe bivuye mu bushake bwawe kandi utwambike imbaraga mu izina risumba n'amazina ya Yesu dusenze kandi tuzeye amen amen urukundo rwawe wakunze rurushingo meze urupfu nirwo rwazanye urugo nduhukiye mu rukundo urukundo rwawe wankunze rurushimba ragurupfu nirwo rwazanye mu rugo nduhukiye mu rukundo Mami we nagushimira gute wowe wankunze wahinduye imibabaro yanjye ibitwenge mbayeho ngomore gushira hejuru Mwami wanje nagushimira gute wowe wankunze wahinduye imibabaro yanjye ibitwenge mbayeho ngomore gushira hejuru nagushimira gute wowe wankunze wahinduye imibabaro yanjye ibitwenge mbayeho ngomore gushira hejuru uyu munsi wa none nagushimira gute wowe wankunze wahinduye imibabaro yanjye ibitwenge mbayeho ngomore gushira hejuru Mwami mbayeho ngomore gushira hejuru igitumu kidinze mbayeho ngomore gushira hejuru igituma kumeka uyu mwuka mbayeho ngomore gushira
haleluya haleluya haleluya. Ni ukuri urukundo rw'Uwiteka Imana rusumba urupfu. Abamenye urwo rukundo tubayeho kugira ngo duhore dushyira hejuru Umwami Imana. Iki gitondo turagarutse ngo twongere tuvuge urukundo rw'Imana, twongere tuvuge izo mbaraga z'Imana, twongere tuvuge izo mbaraga zikura mu rupfu zikiza, twongere tuvuge izo mbaraga zigarurira ibyiringiro ababitakaje, twongere tuvuge izo mbaraga z'Imana zisubiza ubuzima. Iki gitondo turashima Imana yongeye kutugirira neza, yongeye kutwibuka kugira ngo tugarurirwe ibyiringiro. Ndashima Imana rero ku bwa buri wese uri mu gukurikira ubu butumwa bw'uyu munsi, ari abari hano hafi mu gihugu cy'u Rwanda n'abari hirya no hino ku isi, ku mbuga zacu zitandukanye za Aparum International Ministries, Instagram, Facebook, YouTube, hose ni kuri Aparum International Ministries. Turabakiriye kandi Umwami Imana akomeze kubitaho no kubagirira neza. Umwami Imana abaho umugisha n'imbaraga z'isumba byose zibe kuri mwe. Turasaba ngo Umwuka Wera amanukire gukora ibikomeye hagati muri mwe, abiyereke kandi Uwiteka agaragarire muri mwe mu miryango yanyu aho muri hose. Uyu munsi tujye gusangira ijambo rivuga ngo witinya, izere gusa. Amen. Ijambo Mwami Yesu aravugana nawe ngo witinya, izere gusa. Tugiye kuganira, tugiye gusangira amagambo dusanga mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cyaho cya 8. Iyi ni inkuru benshi tuzi tumenyereye, Yesu azura umwana wa Yayiro. Turasoma Luka igice cya 8 duhere ku murongo wa 40 tugeze kuri 42. Simwe dusome duhereye ku murongo wa 49 tugeze ku murongo wa 56. Reka dusome mu izina rya Yesu. Yesu akigaruka abantu baramwakira kuko bose bari bamutegereje. Nuko haza umuntu witwaga Yayiro, umutware w'isinagogi, araza yikubita imbere y'ibirenge bya Yesu, aramwinginga ngo aziwe, kuko yari afite umukobwa w'ikinege wari umaze imyaka nka 12 avutse kandi yaragiye gupfa. 49. Nuko akivuga haza umuntu uvuye mu nzu ya wa mutware w'isinagogi ati, umukobwa wawe yapfuye, wikwirirwa urushya umwigisha. Ariko Yesu abyumvise aramusubiza ati, witinya, izere gusa arakira. Ageze mu muryango w'inzu ntiyagira undi muntu akundira kwinjiranamo nawe keretse Petero na Yohana na Yakobo na se w'umukobwa na nyina. Asanga bose barira bamuborogera, arababwira ati, mwirira, ntapfuye ahubwo arasinziriye. Baramuseka cyane kuko bari bazi ko yapfuye. Amufata ukuboko avuga cyane ati, umukobwa byuka. Umwuka we
uragaruka. Uwo mwanya arahaguruka, Yesu abategeka ko bamufungurira. Ababyeyi be baratangara cyane, ariko arabihanangiriza ngo batagira uwo babwira ibibaye. Amen. Ku murongo wa 50 ngo ariko Yesu abyumvise aramusubiza ati witinya, izere gusa arakira. Yayiro yahagurutse mu rugo rwe, umwana we w'ikinege w'umukobwa yari afite, ijambo ry'Imana ritubwira ko yari ari mu kigero cy'imyaka 12, yari amaze imyaka 12 avutse. Ngo uwo mwana yari ameze nabi, arembye cyane, agiye gupfa. Arareba Yayiro abona mu byo yagerageje byose, mu byo yagerageje gukora byose, abo yitabaje bose nta cyavuyemo, ariko barabona ko umwana agiye kumucika, asatiriye urupfu, agiye gupfa. Yibuka ko hari umugabo ukora ibitangaza, yibuka ko hari umugabo w'Imana, yibuka ko Yesu ashobora kugira icyo akora, umwana we ntapfe. Arahaguruka, arirukanka, ijambo ry'Imana ngo aragenda yinginga Yesu. Ngo akigera aho Yesu ari, ijambo ry'Imana ritubwira ko Yesu hari abandi bari bamutegereje, hari abandi bamushaka, hari abandi bari bamurindiriye aho ngaho. Hari benshi bari bamutegereje mu kivuge, hari benshi bari bamutegereje kugira nabo birindiriye ko ari cyo yabakora ku buzima bwabo cyangwa ku byabo. Yayiro ahaguruka, ariko nawe afite icyo agendereye, icyo ashaka kuri Yesu. Arirukanka hamwe n'ikindi kivuge cy'abantu benshi bari aho ngaho barindiriye Yesu, bashaka Yesu, bategereje Yesu. Yayiro nawe agenda muri abo kugira ngo arebe ko Yesu ari cyo yakora, ngo akamutabarira umwana we wari ugiye gupfa. Hagati aho hari ibyo tutagarutseho. Inkuru itubwira ko Yesu ngo muri iki gihe Yesu yakijije n'umugore. Iyi nkuru itubwira ko n'uwo mugore yari afite uburwayi amaranye imyaka nawe 12 bumubabaza, yaratakaje ibyo byose. Muri icyo kivunge cy'abantu benshi hari ikindi kintu mbona ngaha. Mwibuke ko turi kuganira ku ijambo rivuga ngo witinya, izere gusa. Hari undi mugore we wari ufite kwizera, ahari we kubera ko nta titire, nta kintu na kimwe cyashoboraga gutuma apesa ngo atambuka abantu bari aho ngaho, yagize kwizera gusa. Aravuga ati naho Yesu ntabonana nawe ngo mvugane nawe, naho ahari ntamubona by'umwihariko ngo angirire umwanya wanjye gusa, ariko nizeye ko nishobora no gukora ku mwenda we, ku gishura cye, nizeye ko ndi bukire. Iyo nkuru ifite butindeho, ariko icyo ashaka kuvuga ni ukwizera uwo mugore yagize. Uko kwizera kwagiye kugakora kuri Yesu. Iyo usubiye ugasoma inkuru, Yesu aravuga ngo ninde umazeho, bakamubwira bati ko turi mu kivunge cy'abantu benshi. Nuko umurongo wa 40 uvuga ngo abantu benshi bari bamurindiriye ngo bamwakire, bamutegereje. Muri icyo kivunge cy'abantu benshi, iyi muri tubwiramo abantu babiri. Umwe ni umugore batatubwiye n'izina rye, ariko hari n'undi wari ufite izina witwa Yayiro ukomeye, yari umutware w'isinagogi. Yayiro nawe yahagurutse afite kwizera muri Yesu, yuko ari wenyine noneho aho bigeze ushobora kumutabara, akagira icyo akora, akamakiriza umwana. Ngo uwo mugore amukozeho, yumva imbaraga zimuvuye, arabaza ati ninde umazeho? Barambwira ati mutware umwana wanga ko ari ikivunge cy'abantu benshi, waba wute ngo rumuzeho. Hari uwagiye ari determine, afite icyo ashaka kuri Yesu. Hari uwagiye afite icyo agambiriye kuri Yesu. Naye ngo yaragiye agenda avuga ati byanze bikunze umwami Yesu hari icyo ari gukora ku mwana wanjye. Aha rero nagarutse nagira ngo mpahuze n'umurongo wa 49 twasomye ngo nuko akivuga haza umuntu uvuye mu nzu y'uwo mutware w'isinagogi. Iwe yavuganaga nawe ninde? Yavuganaga n'uwo mugore yari umaze gukorerwa igitangaza cyo kwizera kwe. Ubwo ngo muri ako kanya bakiri aho ngaho bataranaguruka mu berekeza mu rugo kwa Yayiro, haza umuntu uzanye inkuru y'incamugongo. Aramubwira ati wirishye umwami, wirishye umutware, ntabwo bigikunze, byarangiye, nta kigishobotse. Ariko Yesu
witareba nk'abana b'abantu, yarebye icyahagurukije Yayiro, yarebye kwizera afite, yarebye uburyo amaramaje, ariko abona hari izindi nkuru zije kumuca intege, yumva hari izindi nkuru zimuzaniye urucantege, aramubwira ati witinya. Mwene data, tujye twumva inkuru nyinshi z'incamugongo, tujye twumva inkuru nyinshi zidukura mu byizero, tujye twumva inkuru nyinshi ziduca intege mu byo dukora aho turi n'ahandi hose, ariko iyo Yesu ari hafi yawe, iyo Yesu wamwegereye, iyo Yesu wamugezeho, Yesu azana inkuru itandukanye n'izindi nkuru twumva z'incamugongo. Kubw'amahirwe Yayiro yari yamaze kugera aho Yesu ari. Yayiro yari yamaze kugera kuri Yesu, yari yamaze gukubita ibipfukamiro hasi, atitaye ku cyubahiro cye, atitaye ku bindi byubahiro asanganywe, atitaye kuri titire ze, ngo aramuyinginga. Yinginga Yesu, aramubwira ati ngwino tujye iwanjye, hari ikibazo gikomeye. Ahari icyo gihe yashobora kuba yaratarabona n'umwanya wo kubwira Yesu impamvu mushakiwe. Igihe Yesu yaragiye ku bindi no ku bandi, haza uje kubwira Yayiro ati byihorere byarangiye. Ahari Yesu yamenye ayo makuru aho ngaho icyo Yayiro yamushakiraga, ariko arebye umutima we, ararebye ukuntu yaje amushaka, ararebye uburyo arimo kumwinginga, aramubwira ati witinya. Haleluya. Uyu munsi Yesu aravugana nawe ngo witinya. Wowe wahagurutse gushaka Yesu, wowe wahagurukiye gushaka Yesu, maramaza ugende, Yesu akwitaye kandi yiteguye kukugira neza. Uyu munsi Yesu aravuga ngo witinya. Uyu munsi Yesu aravugana nawe ngo witinya. Hari amajwi arimo kuguca intege, hari ibyo ubona bikaguca intege, hari ibyo ubona mu kazi kawe bikaguca intege, hari ibyo ubona mu muryango wawe bikaguca intege, hari ibyo ubona mu itorero bikaguca intege, hari ibyo ubona mu nzira ugenda buri munsi bikaguca intege. Ayo majwi yose Yesu aravugana nawe ngo witinya. Haleluya. Yesu aravugana nawe ngo witinya, wigira ubwoba. Amen. Ngo ntabwo twaremanywe umwuka w'ubwoba, ahubwo twaremanywe umwuka w'ushyira amanga muri Kristo Yesu. Iyo wagize ubwoba, iyo watangiye kugira ubwoba, iyo watangiye gutinya, ni uko watakaje kwizera. Hari inkingi imwe ikomeza abantu b'Imana, hari inkingi imwe ituma tudatwarwa n'ubwoba, hari inkingi imwe ituma dushira ubwoba, ni inkingi yo kwizera. Amen. Yesu aramubwira ati izere gusa, izere byonyine. Abo Yesu yagiye agira neza, abo yatabaye, abo yakije bose, yarabwiraga ngo kwizera kwawe niko kugukijije. Uyu munsi Yesu aravugana ngo witinya, atitaye kuri situwasiyo urimo, atitaye ku bibazo urimo, atitaye ku byo urimo, ariko niba uri mu ruhande, niba waje uje gushaka Imana, niba waje gushaka Yesu iki gitondo, uyu munsi arakubwira ngo witinya. Arakubwira ngo witinya kuko ari kumwe nawe. Arakubwira ngo witinya, yiteguye kugutabara. Arakubwira ngo witinya, yiteguye kugukorera ibikomeye. Ubwoba ni intwaro Satani akoresha kugira ngo yangize. Ni intwaro Satani akoresha kugira ngo akwice igice n'ibyawe. Iyo ntwaro y'ubwoba niyo yonyine akoresha. Ariko uyu munsi Yesu aravugana nawe ngo witinya, shira ubwoba, witinya, ngo izere gusa. Izere urabona imbaraga z'Imana, izere urabona ukuboko kw'Imana, izere urabona gutabarwa kw'Imana. Nta kindi Yesu agusaba uyu munsi, nta kindi usabwa iki gitondo, urasabwa kwizera. Kwizera niyo ntwaro ikomeye cyane yo mu Kristo. Ijambo ridusobanurira neza mu Baheburayo igice cya 11 ijambo nkunda cyane rivuga kwizera icyo ari cyo. Iyo definisiyo yo kwizera iravuga ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi niko kuduhamiriza, amen, ibyo tutareba, ibyo tutabona ko ari iby'ukuri kandi tuzabisiga tukabyinjiramo. Amen. Imana yacu ahabwe icyubahiro. Yesu aramubwira ngo izere gusa, nta kindi usabwa. Ibyo unyemeyeho, ibyo ukifuzaho, ibyaguhagurukije uyu mwanya, urabona ukuboko kw'Imana. Uyu munsi Yesu aravugana nawe ngo izere. Abwira Yayiro ngo izere, arangira ati tugende. Nusanga Yesu
hari ibyo azagutandukanya byari ibyo azagukuraho. Ba bandi bari bazanye muri zishamugongo ntabwo binjiranye nawe, ntabwo yagendanye nawe. Hari abo Yesu yahamagaye, hari abo Yesu yavuze ati ni mwebwe nshaka mugendana nawe. Yafashe se w'umwana na nyina w'umwana n'abandi bafite guhagarara no kwizera, arabwira ati muze mugendana nawe. Ngo ageze mu muryango w'inzu ntiyagira undi muntu akundira kwinjiranamo nawe keretse Petero na Yohani na Yakobo na se w'umukobwa na nyina w'umukobwa. Arabwira ati mwebwe nimuze, ni mwebwe mbona mukwiye kubona imirimo, ni mwebwe mufite icyo mugira, mufite n'icyo mwahamya uyu mwanya uyu munsi. Ba bandi bafite muri z'inshamugongo, ba bandi bose aravuga ati ntabwo ari ngombwa uyu munsi ni mukene. Nawe Yesu arabakwiye kwereka ugatandukana nawe. Mwuka we kugendera hari ibyo ukwiye gutandukana, ibyo byose biguca intege, ibiguca intege mu nzira z'uyu munsi, ibiguca intege mu kazi kawe, ibyo byose ukwiye gutandukana nabyo, ugatumbira Yesu, ukagendana na Yesu, ukagendana n'abakwiye kugushyigikira, ukagendana n'abagushakira ibyiza. Abo ngabo ni Yesu ashaka kwerekana imbaraga ze n'ubushobozi bwe muri kumwe. Araje asanga abari aho ngaho ariko ntibamwizera, arababwira ati nimuhore, nimuceceke, mwirira, ntiyapfuye ahubwo arasinziriye. Uyu munsi Yesu aravugana nawe ngo ibyawe ntabwo byapfuye, ibyawe birasinziriye. Yesu agiye kubikoraho abikangure. Ibyo babona ko byapfuye, ibyo nawe ubona ko byapfuye, ariko ubwo wasanze Yesu, Yesu akakwemerera kuza mu byawe, akira Yesu umwemerera kuza mu byawe, arazura ibyawe ubona ko byapfuye, arazura ibyawe ubona ko byapfuye. Umugisha wawe, uwo mukobwa wawe, uwo muhungu wawe, ako kazi kawe, ibyo byose ubona bitariho, ibyo byose ubona byapfuye, Yesu yiteguye kubizura, yiteguye kugukorera ibikomeye. Amen. Yesu ngo aramubwira ati, aravuga ngo nimuceceke, nimuhagarike ayo marira, nimuhagarike izo nduru. Hari amarira akwiye guceceka iruhande rwawe, hari induru zidakwiye gukomeza kuvuga iruhande rwawe, kubera ko Yesu yahageze. Kandi Yesu arabibona mu buryo butandukanye n'uko mwebwe mubibona. Yesu arabibona mu buryo butandukanye n'uko abandi babibona, kuko Yesu arabona ibizima, ntabwo abona ibyapfuye. Arabona ibizima ku rugo rwawe, arabona ibizima ku itorero, arabona ibizima mu kazi kawe, arabona ibizima mu rubyaro rwawe, arabona ibizima, ntabwo abona ibyapfuye. Yesu wakwemereye guhaguruka nawe uyu munsi arakubwira ngo witinya, arakubwira ngo witinya, ahubwo arakubwira gusa ngo izere. Kwizera niko twagiye tubona gukoresha ibikomeye abantu b'Imana. Kwizera niko, haleluya, kwizera ikintu gikomeye cyane. Kwizera niko kwagiye gutuma abantu bakora ibidasanzwe. Kwizera niko kwatumye Aburahamu, amen, ngo kwatumye Aburahamu awangirizwa no kwizera. Uko kwizera niko kwagiye gutuma abantu b'Imana bakora ibikomeye bose. Ngo kwatumye Aburahamu yumvira Imana, maze Imana nayo iramwemera. Kwizera niko kwatumye Sara abashishwa gusama. Kwizera ijambo ry'Imana riko twagiye tubona benshi bagendanye n'Imana kubwo kwizera, bagakoresha iby'ubutwari. Amen. Kwizera kwagiye gutuma imirimo ikomeye igaragara igakoreka. Muri iki cyacu rero baratwibutsa kwizera ukuntu kwatumye inkike za Yeriko ziriduka. Kwizera, kwizera gukora ibikomeye, kwizera gukora ibikomeye. Amen. Uyu munsi Imana iravugana ngo ambara kwizera gusa, izere gusa, urebe ibyo byose wabonaga byapfuye, byarangiye, bitari biriho. Imana yiteguye, Yesu yiteguye kugenda nawe akagukorera ibikomeye. Kwizera ni intwari ikomeye itsindisha. Kwizera ni intwari ikomeye ituma ibyo
tutabonesha amaso yacu, tubyinjiramo tukabibona tukabigeramo kubwo kwizera. Uyu munsi ibyo wabonaga bidashoboka ku buzima bwawe, ibyo wabonaga byarangiye ku buzima bwawe, ibyo wabonaga bidakunda, ambara kwizera. Wowe ufite amasezerano, ufite icyo Uwiteka Imana yavuganye nawe, niba utarakinjiramo, niba utarakigeramo, ambara kwizera. Izera ko icyo Uwiteka Imana yavuganye nawe uzagishyikira kandi ukakigeraho. Witerwa ubwoba n'ibyo urimo kubona aka kanya, witerwa ubwoba n'ibyo wumva. Imana iravugana nawe ngo witinya, izere gusa. Dutangira uyu mwaka, Imana yaduhaye amagambo akomeye, itubwira ko ari umwaka wo kwambikwa imbaraga n'Imana, wo kugendana n'Imana, ikadukoresha ibikomeye. Ariko bizakunda, bizasohora kubwo kwizera. Niwizeye icyo Uwiteka Imana yavuganye nawe, ukizera imbaraga zayo, Imana yiteguye kugukorera ibikomeye. Imana yiteguye kugukoresha ibikomeye. Aho no ku murongo wa 5 Yesu yamubwiye ngo witinya, izere gusa, arakira. Amen. Ngo ku murongo wa 54 ngo amufata ukuboko, avuga cyane ati mukobwa byuka. Uyu munsi ari Imana ivugana nawe. Uyu munsi Yesu aragufasha akaboko. Uyu munsi Yesu arakuzamura. Uyu munsi Yesu arahagiye kugukura. Uyu munsi Yesu ari ibyo agiye gukora. Mutega amatwi gusa, agiye kugukoraho, nawe ukoraho hari bihinduka. Ngo arahaguruka, Yesu ategeka bamufungurira. Ababyeyi baratangara cyane, ariko arabihanangiriza ngo batagira uwo babwira ibibaye. Uyu munsi Yesu ari yiteguye gukora ku buzima bwawe. Uyu munsi wowe washatse Yesu ari yiteguye gukora ku buzima bwawe. Uyu munsi Yesu washakashatse, Yesu wasinze gushaka, Yesu umaramarije gushaka, Yesu urimo kwingingira ngo aze mu byawe. Mwemerere yinjire mu byawe, yemerere yinjire mu buzima bwawe, mwemerere yinjire mu kazi kawe, mwemerere yinjire mu rugo rwawe. Ibyo byose arabikiza. Yesu aragutabara iki gitondo. Yesu arahagarana nawe uyu munsi. Yesu aragutabara uyu munsi. Wowe uhagurukiye kumushaka, wowe umaramarije kumushaka, nawe yiteguye kukugirira neza. Ibyo wabonaga byapfuye, ibyo wabonaga byarangiye, n'ababonaga bagiye bapfuye, Imana yacu ko yari iri kuva kera n'uri kukiri. Ni Imana ishoboye gukiza, ni Imana itabara. No mu bihe bikomeye izabana nawe, bimenyekane ko ari Imana. Iri hejuru y'ibyo byorezo byose. N'umwizera aragutabara, n'umwizera aragukiza, n'umwizera arakugirira neza. Yesu yiteguye kugukorera ihwanye n'uko wizeye. Imana yiteguye kugukorera ihwanye n'uko wizeye. Zamura kwizera kwawe, zamura kwizera. Wowe uri kumva iri jambo uyu mwanya, Uwiteka Imana aravuga ngo izere gusa. Uwiteka Imana arakugirira neza. Sinzi ikibazo ufite uyu munsi, sinzi ikibazo kiguhangayikishije uyu munsi, sinzi icyari kiguhangayikishije. Ntiwite ku majwi yose arimo kugutera ubwoba, ntiwite ku majwi akubwira ngo ntabwo bishoboka, ngo birarangiye, ngo byapfuye, ngo yapfuye, ngo ntibyakunda, ngo aho bigeze ntibyashoboka. Imana iravugana nawe uyu munsi ngo witinya, izere gusa. Hari Imana ivugana nawe uyu munsi ngo witinya, izere. Ibigutera ubwoba ntabwo bizabura, ibikanga n'ibiguhangayikisha ntabwo bizabura, ariko Imana iragukomeje uyu munsi. Imana ije kugukomeza iki gitondo. Yesu aje kugukomeza iki gitondo. Yesu aje kureba uwo murwayi wawe, aramugendere kubera ko umutabaje, aramukijije iki gitondo. Wowe ufite umurwayi, mwizerere
Yesu amanukiye kumukiza kubwo kwizera kwawe. Nawe urwaye uri kumvira ijambo, Yesu aravugana nawe ngo izere, ikiganza gikiza kiracyahari. Yesu Imana yacu uko yari iri kera n'uyu munsi ni kwiri kandi niko azahora. Wowe wari ufite ibibazo bikomeye cyane, wari ufite ubukene bukomeye cyane, wari uri kwirukanwa mu nzu, wabonaga nta kundi wabigenza, nta bwishyu ufite, baragucunaguza, ariko Imana iravugana nawe ngo witinya, Uwiteka arabishoboye. Wowe ufite ubukene bukomeye, warasaje igihe kirekire ushaka akazi, ubona ntibikunda, uragerageza kubitiriza hirya no hino, yewe waranize amadiploma urayafite, ariko waragerageje ushakisha ahashoboka n'adashoboka, urakomanga hirya no hino, aho bakurangiye akazi uragerageza, hamwe na depoza niyo banagusubiza henshi barakwihorera, ariko uyu munsi Imana iravugana nawe ngo witinya. Wari ugeze ahantu wumva amajwi akubwira ngo ntibishoboka, wari ugeze ahantu wumva amajwi agutera ubwoba, wari ugeze ahantu wumva amajwi akubwira ngo birarangiye, ariko Yesu azanye ijwi ritandukanye nayo ngayo rikubwira ngo witinya, ndi kumwe nawe, witinya, mpagurukiye kukugira neza, witinya, nje kugutabara. Imana iravugana nawe uyu munsi ngo witinya, izere. Yesu aravugana nawe uyu munsi ngo witinya, izere. Urasabwa kwizera ukabona gukora kw'Imana, urasabwa kwizera ukabona imbaraga z'Imana, urasabwa kwizera ukabona ko Uwiteka atigeze ahinduka ku Mwami Imana uko yari ari n'uyu munsi ariko akiri. Uwiteka Imana akwiteho kandi imbaraga z'isumba byose zibe kuri wowe. Umwuka Wera amanukire kukuzura, akuzamurire kwizera, maze ubone imbaraga z'isumba byose. Wowe bakurikira ijambo, wari utarakira Yesu nk'Umwami n'Umukiza w'ubugingo bwawe, uyu ni umwanya wo kugira ngo Yesu yinjire mu buzima bwawe, Yesu yinjire mu mutima wawe, umwizere maze agukorere bikomeye. Uyu mwanya ni umwanya Yesu wabayeho igihe kirekire, ariko uyu ni umwanya wo kugira ngo Yesu amanukire gukora ibikomeye mu buzima bwawe, ahindura ibyanze guhinduka. Birashoboka ko habayeho igihe kirekire mu buzima bubi cyane, ukaba ugeze ahantu nawe ubwawe wihebye ubona ko bidashoboka, ariko uyu ni umwanya. Akira Yesu mu buzima bwawe, arahindura ibyari byaraniranye. Akira Yesu mu buzima bwawe, araguhindurira amateka. Nabonye umwami w'abami, nabonye umugabo uhindura amateka, nabonye umugabo ukora ibyo abana b'abantu badashobora gukora. Ndi umugabo wo kubihamya. Imana Yesu yinjiye mu buzima bwawe, iyo yinjiye mu byawe, iyo yinjiye mu muryango wawe, iyo yinjiye mu rugo rwawe, byose birahinduka kandi bikamenyekana mu Imana. Uyu munsi ni umwanya wawe, uyu munsi ntubuke, uyu munsi nawe bari barakiriye Yesu ukumva bari barasubiye inyuma, wowe wigeze kugira igihe cyo kubana warasubiye inyuma, hakaba hari ibyo wahuye nabyo bikagukeneye bikagusubiza inyuma. Uyu ni umwanya wo kongera kugaruka kugira ngo wongere wakire Yesu bushyashya, wongere ushake Imana, umwinjize mu mutima wawe, umwinjize mu byawe, maze Yesu yongere agukorera bikomeye. Abo umugendo w'ubuzima bwawe agukorera bikomeye. Reka duce bugufi dusenga isengesho, maze twakire ubuzima bushya, twakire imbaraga nshya, twakire gukora bushyashya muri uyu mwaka, twakire amateka mashya. Uwiteka Imana agiye kuduhindura amateka, agiye kutwambika ibyishimo n'umunezero, bya bindi tutizeraga kongera kubona no kubona. Ibi ni byo tugiye kwakira kubwo kwizera. Mwami Yesu, turagushimira kubw'ijambo ryawe ritugaruriyemo ibyiringiro. Uyu mwanya mfashe icyemezo, maramarije kugendana nawe. Nanze Satani n'ingeso ze n'abambari bose, mpindukiriye Kristo. Ndakwizeye rwose, ndakwakiriye mu buzima bwanjye, ndakwakiriye mu mibereho yanjye, ndakwakiriye mu byanjye byose. Mfashe icyemezo cyo gutandukana na Satani ibintu byose, ntumbereye Kristo.
kubw'ibyo nandukurwe mu gitabo cy'urupfu shyirwe mu gitabo cy'ubugingo umbere Imana nanjye ngubere ubwoko mu izina rya Yesu amen. Data turagushima kuri Imana ikomeye, turagushima kubw'iri jambo ridushujemo ibyiringiro, ijambo ritwambika imbaraga tugatinyuka tugashira ubwoba tukazamura kwizera. Turakwemerera Mwami w'abami utwambike kwizera, ube Imana mu ruhande rwacu. Ibyaducaga intege, ibyatunanizaga, ibyatuvunaga, ibyatwihebeshaga, ibyo byose turabyiyamuye kandi dutandukanye nabyo. Turakwakira Mwami Yesu, uze uduhindurira amateka, uze uduhindurira ubuzima, uze uzure ibyacu byapfuye, uze uzure abacu bapfuye, uze uzure byose muri twe, maze uhereye none tube ibyaremwe bishya mu izina risumba n'amazina rya Yesu dusanga twizeye. Amen, amen.